umuhanda gusubira bibare mu aka gace ko hagati nta mazi ya robine ahari ibimatiyo ni njye wayiguriye maze kuyigurira nifatira ku muhanda harwo hariya abashinwa baje gukora noneho amatiyo barayaca baciye igihe bari bagihari ndababaza nti kuki mwaducira amatiyo ntimwongeye mwateranye muduha amazi kandi amazi narayiguriye ibyangombwa byose ni njye wari wabyiguriye nshaka amazi nubakishe iyi nzu noneho bamaze kubica baratubwiye ngo bazadusubiza turategereza turaheba na n'ubu amatiyo y'abantu bo munsi y'umuhanda yo rwose yaraciyemo kabiri kuva icyo gihe rero kugeza n'ubu ngubu abantu bo munsi y'umuhanda nta mazi bafite baza gukora uyu muhanda nyine ibimashini byaciye amatiyo kuko yavuga haruguru y'umuhanda baza hepfo amarobine akenshi yari hepfo y'umuhanda ubu rero barabica barangije kubica ubu ngubu 2019 mu gatanu nibwo hano bapanguye ubu rero ibyo ngibyo barabyangije kugeza n'ubu ngubu ayo mazi ntabwo bari bayazana hari abaturage bari bafite umwuna amazi mu rugo harahebye aba baturage barasaba ubuyobozi bw'akarere kubaka indi miyoboro y'amazi kuko barimo kuvoma amazi mabi yo mu bishanga nisubara amazi dufite ko tuvome icyambe piriya ni igifurege tuvome ipfingi